Mu Rwanda nguhaye ikaze. Twagiriwe ubuntu ndetse n'umugisha wo kuba twagiye cyangwa se tugiye kuba tuganira na papa w'icyamamare, cyangwa se umwe mu bantu mwagiye mubona ku mbuga nkoranyambaga hano mu Rwanda munsi ku munsi, TikTok, Instagram na YouTube, muramuzi cyane. Yitwa Jay Squeezer wa Mipango cyangwa se Kasuku, abandi bagiye bakora bakamwita Jay Rwanda, hari n'abamwita Nyamabondo. Tugiye kuba tuganira na se rero wa Kasuku, tubaze byinshi ku mwana we cyangwa se ibyo mutamenye ku mwana we, nk'umuntu wamwirereye ababizi muri rusange. Ikaze muri Fake News. Uraho neza papa, mumeze mute? Muraho neza, muraho neza. Amakuru yanyu? Ni meza. Natwe tumeze neza, turashima Imana. Niwe papa wa Kasuku? Ya, ni njyewe papa we, ariko twe ntabwo tumwita Kasuku. Kasuku nibyo yise akiva mu rugo, akimara komangana. Ubundi yitwa Wilonja Jacques, ariko akiri umwana twamwitaga Mbegeti kubera ubugufi bwe. Buriya ntabwo ari ubwo ngubu. Avuye mu rugo, amaze kuza ibyo mwita imihanda, yita ngo Jesikizo wa Mipando, niba ari wa Mipando, niko yahise yiyita. Ya, gusa ni papa we, ni papa we, ni njye wamubyaye, ni njye wamwirereye, ni njye wamwishyuriye ishuri segonderi yose. Urabyicuza? Rimwe na rimwe ndabyicuza, ikindi gihe simbyicuze. So discipline, njye namutoje discipline neza, nubwo wenda ari bimwe na bimwe bitajya bintungura kuri we, ariko ari n'ibintungura. Nk'ibitutsi sinigeze mbimwigisha. Ubuzima bwanjye sinigeze ntukana, na mama we ntabwo yigeze atukana, nta muntu wigeze utukana, sinzi uwo yabitoraguye. Ibyo ni byo bya mbere nicuza, nkabyicuza cyane. Kasuku yakuze ari umwana umeze gute? Yakuze ari umwana ubona nta kintu azigezaho, kuko ari umwana ucecetse cyane, ukunda kwirukanka inyuma y'ihene cyane. Nkamwiruka nkavuga ati: "Wironje agaruka, wironje agaruka." Cyakora ikintu cyari kinungura kuri we cy'ubu ngubu, ngo ati: "Wironje agaruka, wirukanka ku ihene ya Karori." Ngo: "Ibyo bireke papa, ngo ndayibaga papa." Baza wironja, ko ukiri umwana ibyo bintu bizamo gute? Ngo: "Iyi hene ndayibaga." Ngo: "Uyu mukino." Nkamwihorera, nkagira ngo ni biriya by'ubwana. Kasuku twateka nk'ikiro cy'ubugari akarara ameze nk'utari. Rimwe nza kumugerageza, bati: "Kasuku, ngaho itekere." Akarara? Rimwe akarara atariye, yabaga yariye ariko bakumva ko atariye. Rimwe namugerageza ati: "Kasuku, ngaho itekere." Yatetse ibiro 9 by'ubugari, 8 yarabiriye, twe kimwe kiratunanira turi abantu bagera muri bane. Inda ye ntabwo ari iy'ubu ngubu, byo inda ye si iy'ubu ngubu, ni inda amaranye igihe kinini cyane. Imyaka ye yakuze ari inda, akunda ibintu nk'ibyo ngibyo. Wenda inyama ze azibonye akuze, ntazo twagiraga. Byo gukunda inyama bikomora kuri nde? Ni kuri wowe cyane mama? Ashobora kuba nta muntu abikomoraho, kuko twe tuzirya bisanzwe, ntabwo tuzikunda, tuzirya bisanzwe.